Nambari inkweto nari no kumva ari hafi igihe ko dupfuye ayi iruka ariko se mana ayi kuri kunsiga merewe neza kunsi ko twanambanye ntabwo ngiye neza nabaye mere nawe mwana wawe wabaye merewe nawe mba mare nawe njyewe sinanitse amenye uzi ngo ndi guseka ntabwo ari uguseka iminwa yo kuyahisha Oh,
Hello. Please. Zaire, la cuba no muro. Anyway. Zaire. Nimbona. Muri chijuku. Chijuku chitagira mazi. Chijuku. Anyway. Chao se hundimana. Si la ayuda acá, morirá, ya morirá ahí. No, furia ya baja. Oh, oh, a Kagurosi. Si no, pero el amo está a Quisca, a Quisca. Y watu, cuando tú dices cuat. Nakora Gamurico mine Kayove. Nambari muerto. Narino, ahí, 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 mana ahí si puri kunziga merewe neza kunziko twanambanye ntabwo ndiwe neza no bayemere na umwana wa ubabaye merewe na umwana na jewe sinanitsa menyuze ngo ndiguseka wa ndaje ruguseka iminwa yo kuyayisha yarababutse zaire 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 we nzara twahunze dusizi wacu ibijumba byetse ibyumba ibyumba byasemo uyu ndama aza mufata ndapfa uyu uyu nzangezayo iko mana ariko kuma mbonye ngezi wacu gishwata ibirayi byeze umugore wanjye yarabyaye uyu mwana
Dorabot kwahunga ni Matias nuri kumureba. Urwo yapfuye ni warubonye. Umwe bari wotura. Matias yapfuye apfanari. Matias apfuye. Oh, nyese byabere mugonga. Machi nayo muri iki gihugu. Oya wenyuta. Iki gihugu cy'amakoro. Igihugu kitagira amazi. Naje nambaye inkweto. Subiye iwacu nambaye imifuka. Nabwo sinzi niba nzagerayo. Reka mubwire inama nungutse. Nziza ya Kigabo. Yego shuti yanjye. Hano no muri Gishwati. Igacero urahibuka gasanzwe keza. Niho kari ntuje. Kwa urahibuka. Ariko kubera ko ngiye gusenga Imana sinakongera kunkurwa. Ningezayo nzayikorera. Umva noneho. Noneho. Ngiye guhiga imihigo. Reka manze mpige imihigo. Imana wenda hari yandeye. Ukumva bambaye inkweto n'abatazambaye ukumva nabambaye imifuka n'abambaye rugari kuri data nagiye gufashwa reka nkomeze nsenge Mana umfashije nkongera nkatahuka nkagera iwacu nkagera igaceye nkasanga ni amahoro nzagukorera umva Mana bajyaga bavuga kuba ku rusengero njyewe nkabareba kuri twariro rw'isuka ariko nzabareba neza mbafashe twubake inzu y'ibasha tuzagukorera ariko undima nzakuririmbira nzatanga icyacumi Mana nzatanga amaturo reka nsinye ndasinye uzagukorera undimana kizeho n'akadomo kanyuma umva tuza amen amen Basha, basha, to get you away.
Usiko, tú le has
bambi yekomerewe neza izina ryongeye kuba umuntu ariko sugo uyu ni merewe neza amenye kwambara rinete ariko mara uri muraho urawe neza merewe neza ese ucha kuri mara nkacye aba mbona se murimo guhiga akabangaba nabatindi abatindi barimo gusaba yosha ntago wamenye gaciro kaba sha yemwe ba uyu ni wa muhungu wawe ya muzima inzobe yabaye inzobe muzima bwa mane gira neza ye uyu ni mama kanyana ni mama kanyana makanyana ye wambaye base nokuri wiruka mu nkambi utwarakize yesu kristo imana shi munyabwibuka gushima imana se reka nibuka imihigo twahize se reka zokaje ariko imana igira impuhwe n'ukuri merewe ne ukambara fimi imana ntigukure mu ijisho uzi n'ibyo wavugiye mu nkambi wambaye imifuka ariko imana iri ihangana uruhara rurayaza amavuta n'amavuta turi kubwira imana ngo nidusubiza muri gishwati tukagera igakeye ngo tuzakorera imana mudima ubuze ibintu nkora ahantu hari joro nigeze kurara muri ngora icyo gihe rero nacyumvizaga sha bari banyiciye bazamutse ku ngabo icyo gihe bari banyiciye ndabanga imana ikiza ngo nzayikorera none reba rwose muri Zaire ho nyine uzi ko twatubanyeho muri Zaire twambara imifuka wambaye congo n'ukuri ariko imana ishimwe none wazanye na icyo cyanjye ndabyibutse byibuke muze dukorera imana itaragira ikikora da reka sa imana ndabaze abantu bari kuza kubasaba twasabye abandandi tutazi ururimi rwabo baratwima tubiba amateke imana ntiyatwica none twarezwe disi none reka mbabwire abantu barashutse nimuhindukire kandi simwe mwenyine ndabwira n'iteraniro ryose n'ukuri buri wese uri hano yibuka imana yamukuru arabameze nkanjye yibuka inkambi yari hariya yibuka urupfu abandi bapfuye tugasigara wibuka imipanga ahangaha mwibuke aho imana yadukuye none uyu munsi tuyihembye kutayikorera tuyihembye gukora ibyaha noneho rero ca bugufi usengera imana mana yo mwijuru yibuke irebe yo itinda kurakara ikihutira kubabarira imana dukije macinya kubabarira nuko ikakiza umugore wanjye kubabarira nuko imana yampa amafaranga imana kubabarira abandi bawurara imana kubabarira imana ibabarire cyane imana kubabarira umvanyije punyishi nuko umva umugore wanjye yakucije agiye kubyara ayiwe imana ibabarire imana kubabarira ibyo sinabyitayeho wiyereye uyu munsi ngiye gukora imana dukorera imana amina data mana yo mwijuru amina uyu ni mwene data Amen. Ariko siwe wenyine muri riteraniro hari abandi benshi bumvishe ko bakwiriye guhinduka bakorera imana uyu munsi baha imbaraga ku cyemezo bafashe cyo kugukorera uhereye uyu munsi bahindukire maze tugukorere uzabihema aho badukuye niho hari hakomeye n'ibisigaye uzabikora uri data uri izina rya Yesu amen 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 Ibuka munyarwanda
Yeah.